Nukuri ndaranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze, ibanga ni iry'ababiri. Nta kintu kirimo wumva gishobora kuba wavuga ngo ntabwo wagitega ugutwi. Ijambo ririmo ryose urumva waritega ugutwi ukaryumva. Naho ikijyanye n'imicurangire? Imicurangire, aracuranga neza cyane, accords arazifata neza cyane. Uwo ni umusaza bita Makanyaga Abdul, nkaba ndi sogokuru w'abahanzi. Sogokuru w'abahanzi. Dore n'umwuzukuru wawe yaje kukureba. Nanjye ndumva byanshimishije. Njya nicara nkatekereza, nkareba hirya no hino ibibi bibera muri iyi si, njyewe bikanyobera uko iminsi ishira indi igataha, ni ku isi irushaho kuba mbi, uko iminsi ishira indi igataha, ni ku isi irushaho kuba mbi. Mana, tabara isi yacu yamaze kwangirika, wayiremye ari nziza, none yamaze kuba mbi. Merci beaucoup. Urakoze. Iyo ndirimbo ni iyawe? Cyane. Niho wayiyandikiye? Naranditse, papa aramfasha. Iyo ndirimbo yumvishe gute? Ni indirimbo nziza. Ni nziza cyane. Nziza pe, kuko iravuga ibintu biriho koko byumvikana. Urumva ko nta kintu kirimo wumva gishobora kuba wavuga ngo ntabwo wagitega ugutwi. Ijambo ririmo ryose urumva waritega ugutwi ukaryumva. Naho ikijyanye n'imicurangire? Imicurangire, aracuranga neza cyane, accords arazifata neza cyane. Arafata accord neza, biragaragara ko amaze kumenyera, intoki zimaze kumenyera. Gusa naregera uyu mugozi we wa mbere uyu munini n'uwa gatandatu n'uwa gatanu, nawe uregere neza. Arabizi, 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 arabizi. Gusa hari igihe n'abakuru iyo agiye gucuranga atabyitaho, akaza kwikanga bamaze kuririmba indirimbo, gitari ye iri hasi, ntamenye. Hari bamwe bajya bavuga ati wenda Dani, njya mbibona muri commentaire, yakoze nk'ikiganiro bakavuga ati: "Dani ni umucuranzi mwiza, ariko kuririmba ntabwo biraza." Weho? Kuririmba ntabwo ari ubonetse wese, ntabwo bipfa kuza. Kuririmba bigira igihe kirekire, ntabwo ushobora kubikora icyo gihe. Uyu aracyari umwana, ntabwo aramenya akamaro k'ijwi kuzamuka cyangwa kumanuka, ntabwo arabimenya. Ariko urumva ko inzira arimo niyo aririmbye indirimbo, sinamurenganya ngo ijwi rye ntiryageze aha n'aha, kuko natwe twese benshi niko twatangiye. Natwe twese abenshi niko twatangiye, ukaririmba ijwi ntirigereho, bakagukosora: "Oya, ririmba uzamu hano, hano wahishe," ukabikora. Noneho iyo umaze igihe, umaze kugira kuramba muri ibyo bintu, niho nawe utangira kubimenya, ukumva abandi nabo barabikoze, ukamubwira uti: "No hano ntabwo ugeze," ukumva nawe niko bimeze. Buri kintu cyose ni ukukimenyera. Uyu urabona ko akiri muto cyane. Ni umwana, ni muto. Aracyari muto cyane. Ubu ngubu ibintu azakora bizagutangaza mu minsi izaza, kuko nzi abaririmbyi benshi bakomeye cyane batangiye kuririmba hano, ubona ari abantu wamubwira uti: "Uririmba iyi ngiyi," akakuririmbira ibindi. Ariko ubu ngubu urabona ugasanga ari abaririmbyi bakomeye cyane. Ubu nawe aracyari muto. Aracyari muto. Aracyari muto, ntubone ngo azi gucuranga, azi kugira gutya, ariko aracyari muto cyane. Ariko urabona ko nta myaka 3 izarenga atari yagera kumenya uko bimeze. Icya mbere ni ugukomeza Ni kwitoza. ugukomeza kwitoza. Icya mbere ni ugukomeza kwitoza. Bon, ntiyishore mu bintu bishobora kuba byamushuka, kuko ashobora kumenya gutya akantu gatoya n'ishuri akatangira kurireka, kuryirengagiza, ngo namenye gitari ngo no gitari iyo ifatanyije n'amashuri wize, niho ubuhanga buza, noneho bikakwereka iyo ugize Imana ukaba ufite amashuri yawe. Nanjye ubu njya ndira iyo nza kugira amashuri yose yisumbuye, iyo nza kurangiza amashuri nibura yisumbuye, mba ndi kure cyane, mba ndi kure cyane, kuko njya ntekereza ibyo nkora ko mbikora ntararangije amashuri yisumbuye. Iyo nza kuba nararangije amashuri yisumbuye, byari Ni gukina gukora ibindi. Ibindi birenze, kuko mu bitabo twigamo muzika harimo amagambo wumva ngomba kujya gusobanuza. Akomeye. Akomeye. Ariko iyo mba narize, mba nyakurikira nk'uko bikwiye, kuko gitari ni ikintu gifite isomo rikomeye cyane, gifite isomo ryo kwitondera, ryitonderwa kabisa. Ni iki wenda nk'ubu ngubu urabona Dani we yatangiye gucuranga, ayo masomo wenda uri kuvuga ya gitari, wenda ashobora kuba yaritojeje we? Yaritojeje, ayo masomo ntarayabona. Icyangombwa ni azayabona, kuko amaze ariga. Nk'ubu ngubu nimara gukoresha fotokopi, gufotoza igitabo, nzakimuha, namubwira: "Dore ibyo ubona ni ibi," kuko nanjye hari ibyo nizemo, hari ibyo nizemo. Hari ibyo uzi. Hari ibyo nzi. Nzamubwira nti: "Do wowe kurikira, urabona ni uku, dore uko bimeze n'ibi, dore uko bimeze n'ibi." Ubu buri rutoki urucuranga rufite nimero yarwo, no mu gitabo byanditsemo, nzabimwereka. Noneho kuko we niyiga, noneho azagenda avumbura n'ibindi birengejeho, ariko ibyo ngibyo byaramubereye Fondation. Fondation. Dani. Karame. Ko ucuranga wenda nta hantu wigeze ubisoma mu gitabo, ibyo ngibyo wari ubizi ko wenda buri rutoki rugira nimero yarwo, uburyo ki urutwara, ibyo ndakeka urabizi se? Harimo ibyo nzi, hari n'ibyo ntazi, yego. Ubu nk'amanota y'umuziki urayazi yose? Ntabwo ari yose, ariko make muri yo ndayazi. Yeah. Ese ubu umuntu ashobora kukwandikira indirimbo wenda kuri ibi yanditse? Solfège? Eh. Ah, ntabwo yayishobora, ntabwo yayishobora atarize solfège, ntabwo bishoboka. Ubwo ni irindi somo. Ni irindi somo, solfège ni irindi somo, kuko natwe twagiye tubyiga muri za twiga classique, bagiye babitwereka. Nicyo gituma nkubwira ko buri rutoki rufite izina na nimero yarwo. Ariko nkawe solfège ushobora kuyisoma? Solfège narayize, nize solfège ho gakeya, sinize cyane bikabije, ariko solfège nzi ntuza yayo, intangiriro yayo ndayizi cyane. Namubonye umukunzi wanjye, gitego nahisemo bidakuka, namubonye wantwaye umutima, bwiza bwanjye ngwino twibanire, mbega ibyishimo, mbega umunezero, byatumye buri wese amenya ko ngukunda, mbega urukundo, mbega umunezero, buri wese ku isi yamenye ko nawe unkunda. Namubonye umukunzi wanjye, gitego nahisemo bidakuka, namubonye uwantwaye umutima, bwiza bwanjye ngwino twibanire, ngwino mukunzi, ngwino rata ikibasumba. Zuba. Izuba rirasiye umutima wagukunze, nzi kuzirikana uko bwije uko bukeye, nanjye mba ngutekereza uko umutima uteye. Namubonye umukunzi wanjye, gitego nahisemo bidakuka, namubonye uwantwaye umutima. Bwiza bwanjye, ngwino twibanire, inshuti zacu ndetse n'imiryango baradushagaye, batwifuriza ihirwe. Sanga ngusange disi, dusangire byose, maze ubwo twembi tubere umwe rukumbi. Namubonye umukunzi wanjye, gitego nahisemo bidakuka, namubonye uwantwaye umutima. Bwiza bwanjye, ngwino twibanire, igihe cyose iyo ndi kumwe nawe numva isi yose nyifite mu biganza. Aharangwaga ibibazo havutse ibisubizo, ntibikiri inzozi, twitahire paradizo. Namubonye umukunzi wanjye, gitego nahisemo bidakuka, namubonye uwantwaye umutima. Bwiza bwanjye, ngwino twibanire. Wow, urumva ko rwose ibintu biba biryoshye, gitari iraryoha. Noneho iyo hiyongeyeho ariya magambo meza mwandikaga, cyangwa se na n'ubu uracyandika? Na n'ubu ndacyakora, na n'ubu ndacyakora, uretse ko nyine bitari cyane nk'uko kera na byakoraga. Kuko kera nashobora kugenda nko mu muhanda nkabona inshuti yanjye, nkumva namuhimbira utugambo twiza, nkumva namuhimbira. Ariko ubu ngubu yego ndabikora kugira ngo gusa mbone icyo nkora, ariko simfite impamvu ituma insunika ngo kora ibi, kora ibi. Ariko kera icyo gihe nabaga mfite impamvu ituma imbwira ngo kora iki kubera uyu kanaka. Ntabona nk'ubu nkundanye n'umukobwa cyangwa se umusore mugenzi wanjye, nkahimba indirimbo igendana n'ibyo turimo. Ubwo ni ukuvuga ngo akenshi mwe mwakoraga indirimbo y'ibintu biriho? Biriho. Ni iki ubona gitandukanye wenda wumvishe mu mihimbire ya kirya gihe n'iy'ubu? Igitandukanye cyane imihimbire ya kirya gihe ni uko wabikoraga ari uko ugombye kwiga na gitari, cyangwa se ukaba ufite ugucurangira. Naho ubu ngubu usigaye urugenda muri studio, niyo nta magambo ufite ukayahimbira aho ngaho muri studio makeya, bakagukorera beat, bakagukorera melody, bakagukorera buri kintu cyose, bakagukorera accompagnement kuri ako kanya kuri ntuza kuri mashini. Icyo gihe ukaza uti naririmbye tu, byahagije. Wamubwira uti hagarara hariya rero uze uyiririmbe noneho imbona nkubone, ati sinabishobora. Bikaba ikibazo. Ukaba ikibazo kandi ari indirimbo ye. Icyo nicyo, aho ngaho niho bitandukaniye. Naho ubundi byose biba ari byiza, iyaba byose biba ari byiza, kuko ibigezweho ntabwo dushobora kurwanya ibigezweho, niko biba bigezweho, nta Ibyo biri kundi. gucuruza. Nibyo birimo gucuruzwa ubu. Urumva ntabwo wavuga ngo ni bibi, oya, ariko buri gihe kigira ibyacyo kandi ntitushobora kubirwanya. Wanyeretse urukundo rurambuye, nukuri ndaranyuzwe pe. Ntacyo navuze, ibanga ni iry'ababiri. Gerageza urukomeze rugwize impuhwe, nicyo rubereyeho. Naruhariye igicumbi mu mutima ugukunda, nta kizaruhungabanya. Uri mwiza, uri igitego mutarutwa. Uri mwiza, uri igitego mutarutwa. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Ijambo wambwiye turi twembi, humura ndakumva pe. Ryanteye icyizere gitubutse, simvuze ntacecetse. Ariko izere ko turi kumwe kandi tuzahorana. Izere kw'amahoro n'amakuba, ibyo tuzabifatanya. Uri bwiza, uri igitego mutarutwa. Uri bwiza, uri igitego mutarutwa. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Wow, urumva ko rwose byari biryoshye. Umwumvisha ute? Wumvaga muri kugendana? Ni sawa, ni sawa, aracuranga indirimbo arazicuranga neza rwose, indirimbo arazicuranga neza. Ikintu kiba gusa gisigaye ni ukubera ko kubifatanya n'amashuri ntibizamworohera, ariko urumva ko inzira arimo niyo. Ubu namara gutangira kubona ishuri, atangiye gushaka aho arigeza, icyo gihe akora ibishoboka byose, agatangira no gushakisha uburyo bwo gushakisha uburyo bwe nawe noneho ni kugira ngo ahange nyine nawe ahange nk'indirimbo. Icyo gihe aba amaze guca mu ndirimbo nyinshi, akumva inzira abandi banyuragamo, kuko buri wese agenda akurikira aho abandi banyuraga, ukagenda anyura mu nzira abandi banyuragamo kugira ngo abone ko yahimba indirimbo ye, akavuga ati indirimbo yanjye ninyihimba izamera gutya. Gutyo ugenda ufatira kuza abandi, ntufatiye abandi uko imeze, ariko ugenda ufatira ku by'abandi n'ibyo uheraho, ukageraho ugatangira gukora ibyawe. Reka twumve nk'akaririmbo wenda kandi yahimbye, uze kukumva utubwire ka kandi ka kabiri. Byaba byiza akavuga n'impano. Mbabwiza ukuri, njye sinzi uko byaje. Babyeyi, uyu ni umugisha w'Imana. Ndashima Imana yampaye impano, ndashima n'ababyeyi badahwema kumba hafi mu buzima, mu burere. Nzakomeza kuba Imana kubw'urukundo rwayo, nzagera kure. Umwana ni impano y'Imana, byaba byiza akavuka n'impano. Babwiza ukuri, njye sinzi uko byaje. Babyeyi, uyu ni umugisha w'Imana. Numva ko arakora neza pe, arakora neza. Ibyo yakoze ibi ngibi, ntaho ngiye navuga ngo nabigayira, kuko urumva ko ubu ni umutangizi, nubwo wenda we avuga ko maze wenda nk'imyaka 3 ndimo kubikora, ariko aracyatangira kandi aracyari muto, igihe cye kiracyari gito cyane. Ubu rero namara kugera, njyewe nize gitari mfite imyaka 19, urabona mfite imyaka 19 nari mukuru kuri we. Ari mukuru. 11. None se najya nawe nafata nk'imyaka wenda icya kabiri cy'iyanjye azaba ageze he? Icyo gihe twebwe ntabwo twagiraga n'abatwigisha bahagije, ntabwo twagiraga ibyo bitabo, ntabwo twagira n'imigozi ya gitari. Twagombaga gukoresha imigozi ya frein z'igare, akaba ariyo dukuramo imigozi yo gushyira kuri gitari kugira ngo ucurange intoki zigashya, wagera ukagira n'ubunebwe bwo kuyikoraho kuko intoki zabaga zazanye Rwatonekaye. rwatonekaye. Ubu se urabona icyabuze ni iki? Ntacyabuze, ntacyabuze. Igisigaye ni akamenyero no kugira umuntu umufasha mu bitekerezo. Agifite amahirwe, arafite papa we mu bitekerezo, amagambo y'iki, kandi ubwo natwe nicyo tubereyeho. Iki gihe ngezemo mfite abantu baza kwiga hano gitari barenga nka 30. Urumva iyo aje ngenda amubwira: "Kora ibi ngibi, kora ibi ngibi." Ntawe naka amafaranga, ntawe nigeze naka ifaranga rye. Uzagira icyo amenya, akagira icyo amenya akumva ko akwiye kunshimira, azanshimira. Uzumva rero ntacyo atakwiye kuri, ni akazi ke. Ahubwo njyewe numva wakora nk'ishuri. Ishuri bo natekereje kurikora, ubundi ishuri natekereje kurikora ku buryo nari nabyakiye n'ibyangombwa byose kugira ngo ntangire nkore ishuri na studio, ariko nza kugira ikibazo, ndavunika. Mvunitse, ibintu byanjye byose biragenda, ndabyihorera, sinakomeje kubikurikirana. Ngira ako kantu karaza kamujyamo gutyo tu, basi nsigara gusa nicurangira gutyo gusa. Ikintu cya mbere na mbere bagomba kwirinda ni ukwirinda irari, kurarikira. Kurarikira no ugata. Hari urubyiruko yemera guta ishuri ngo ngiye kwiga muzika. Ntabwo ari byiza. Muzika ijyana n'ishuri, icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri no kutirara. Niba wiga, iga, kuko rya shuri wiga niryo rizaguha gukora muzika nziza. Nkumva nk'ubwo ngubwo muzika igombamo, iyo uzi solfège, uzi muzika, uzi na ka solfège, biragufasha. Solfège ntiwayimenya utarize. Numva ntiwafata gitari ngo umuntu akubwire ngo iyi accord ni mi cyangwa se ni i mu Cyongereza, ntuzi icyo bishaka kuvuga. Ese bituruka he? Ntubizi utarize, ntabyo kubimenya biragoye. Uzacuranga, yego, ushobora kuzacuranga, ugacuranga gusa utaranize, ariko hari byinshi biba byagucika. Ubimenye ufite ishuri, nta ibyo wize ufite ishuri ntabwo wabyiga, ntabwo ari uko byaba bimeze utarigeze ujya mu ishuri. Nicyo gituma ngiye nkubwira yuko ikindi kwirinda ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge n'inzoga burya ni ikiyobyabwenge. Ikintu cyose kiza kukuyobereza ubwenge kireke, kuko umuziki ntujyana n'inzoga, burya ntabwo bikundana. Nubwo abantu bayikunda kubikora, ariko umuziki ni ikintu gishaka kwitonderwa, kuko hari byinshi ugomba gukora muri muzika kugira ngo wirinde ibintu nk'ibyo. Hari byinshi ugomba gukora muri muzika kugira ngo wirinde cyane cyane ibiyobyabwenge bigushora ahantu habi, bigatuma na ya talent yawe wari ufite bigashira pe, ugasigara hari benshi hano tumaze kugira, benshi benshi benshi, ukabona rwose arajya aho abandi barimo gucuranga, akanura amaso, atakimenya gufata n'umugozi. Abandi bakaba bazi yuko ngo kunywa nibyo bishobora oya, birakwicira ahubwo. Kuko usanga wenda tugiye muri réalité, ku bintu biriho cyangwa bivugwa, usanga abahanzi aribo binywera ibiyobyabwenge. Ni amakosa cyane. Uzareba unywa ibiyobyabwenge niyo agiye gucuranga, nubwo bashobora kuba wenda ashobora kuba yarabinyoye kubera ko wenda hari indirimbo yaririmbye ikaba nziza, ati: "Reka ngendere aha nywe ibiyobyabwenge." Uzumve ko nyuma yaho azongera gukora iyindi, ntabwo bizashoboka. Ni benshi. Ni ya yindi, ni ya bya bindi nibyo ashobora agomba kugenderaho. Ariko iyo atigeze anywa ikiyobyabwenge, arahimba, arakomeza agahimba. Nk'ubu ngubu ushobora kumbwira ngo himba indirimbo aka kanya, ubu ngubu twicaranye hano, nkayikora aka kanya, ariko we ntabwo yabishobora icyo gihe. Biba byararangiye. Biba byaramurangiye. Talent iba yarazimye. Biba yarazimiye, kandi iyo imaze kuzimira, kugira ngo izagaruke ni ikibazo. Birutwa n'utangiye atayizi. Ikindi rero, kwirinda ibintu byo kuba gushaka kwigira nyamwigendaho ni bibi cyane. Ugomba kwifatanya n'abandi, ukamenya ko mugenzi wanjye niba arimo gukora, ndimo ndashaka, njyewe nabonye ukuntu ntera imbere, reka nshake uriya aze dufatanye, ndebe ko twafatanya, noneho tube babiri. Ukamuzana, ukamwigisha kabisa, mukazamukana. Bon, nawe niba aje akugana, ari icyo aje kugushakaho, ubona ari mu buryo bwiza, atari umusinzi, uramubwira uti: "Ngwino wicare dukore." Mugakora ikintu kigaragara. Kizima gifatika. Kizima gifatika. Ikindi ni ukwirinda biriya bintu njya numva, usanga bagirana amashyari, usanga barazirana ku busa, ku bintu bidafite agaciro. Kandi bakaba bashyira hamwe. Babaye bashyize hamwe. Umuzika ukunzwe ni umuzika ukozwe mu buryo wumva rwose umucuranzi ari mugenzi wawe, ari umucuranzi, ari umuntu mbese mufatanyije umwuga, mushobora gufatanya. Ntabwo wishyizeho ngo njyewe ngo ushobora kugira succès y'uyu munsi, njyewe ndi ikirenga, sinshaka nuko banamvugisha, n'umuntu akaguha ukuboko ukanga gufata ukuboko. Njya mbabona. Ngo ntiwamuha akaboko ngo akakire, bataza bakamubona ko ari Ari umuntu usanzwe. Usanzwe. Uri iki se? Uri umuntu ahubwo usanzwe, uwo wakagombye gushyikirwa na buri wese. Uri umuntu usanzwe pe pe, uwo wundi usanzwe neza kabisa. Ahubwo uza agutinya, wowe ugomba kumwiyegereza, ukamubwira uti: "Ntuntinye rwose, njye turi kimwe, dore turaba." Niko umuziki mwiza ukorwa. Iyo ni inama ikomeye cyane rwose. Nurumva, niko umuziki mwiza ukorwa, niko umuziki mwiza ukorwa. Iyo yigize gutyo rero ngo ni kabutindi, arangira nabi, arangira nabi. Mu ndirimbo zawe wakoze, ni iyihe ndirimbo ukunda cyane kurenza izindi? Bo, indirimbo nakoze izo nkunda ni burya ntawe ukora indirimbo atayikunze, zose uba uzikunze. Ariko indirimbo yatumye menyekana rwose, indirimbo yitwa "Rubanda Ntibakakoshye". "Rubanda Ntibakakoshye" niyo ndirimbo yatumye menyekana cyane, iza gufashwa n'indirimbo yitwa "Nagera muri Bar", irayifashe. Haza gukurikiraho noneho iyitwa "Urukundo Rurambuye". Ngo izi ndirimbo eshatu zatumye nkunda kandi zatumye ni izo nkunda, ni nyinshi. Kandi iyo nziririmbye biterwa n'iyo mbonye ukuntu nziririmba, abantu ukuntu baba bameze, ukuntu baba bazishimiye. Ariko izo njyewe nahisemo ni izo eshatu, kuko nizo zatumye nanjye nkunda kuba umuhanzi. Waducurangiye iyo ngiyo "Rubanda"? Umva nkubwire, wende kujya mubwira ejo utazamuza isoni. Kubana biba byoroshye, kubana biruta byose. Imana itaruta imanza. Ni wowe muvandimwe, ni wowe buzima bwanjye yihereye. Rubanda ntibakakoshye, kubana biruta byose. Imana nayo ikaruta imanzi. Ubukene bw'amafaranga nawe budashaza, nyamara uzajye wibuka kubana ari ingaba. Kubana ntibakakoshye, kubana biruta byose. Imana nayo ikaruta imanzi. Ese tugiye kwigendera usize byinshi, abana b'incuke nzabafashwa nande? Rubanda ntibakakoshye, kubana biruta byose. Imana nayo ikaruta imanzi. Ese kugiye kwigendera usize byinshi, aba bana tubyaranye nzabafashwa nande? Rubanda ntibakakoshye, kubana biruta byose. Imana nayo ikaruta imanzi. Ese ngira amatsiko, iyo mwabaga muri gucuranga muri nko mu gitaramo, duhe ishusho yabyo hambere. Hambere gucuranga byabaga bishimishije. Nawe urabona ko uretse ko twacurangaga nka rimwe mu kwezi, rimwe na rimwe, bitewe kuko mbere yo gucuranga mwagombaga kujya gusaba uruhushya. Ugasaba uruhushya bakareba ko mbese ari mwebwe mwenyine muzaba mucurangiye muri ako gace, niba hari undi wasabye uruhushya. Niba ubu ngubu urabona ko buri hantu hose baracuranga, buri hantu hose. Kera ntabwo ariko byari bimeze. Mwajyaga gusaba uruhushya niba muzacurangira hano kuri Deviniyeri, bakababwira bati muri Kigali uzacuranga ni umwe gusa hano mu mujyi, noneho undi wenda akazacurangira Nyabugogo. Ubwo mwagomba gusaba uruhushya. Bigeze aho biza buhoro buhoro, bigenda byiyongera nk'uko Noneho mu gitaramo mo imbere Mu byabaga gitaramo rero kwari ugutarama nyine, waracurangaga abantu bakabyina, namwe mukaba mwishimye bien sûr. Urumva ko mwagomba kuba mwishimye. Cyane. Mukaba mwishimye cyane. Mugacuranga mwumva mwishimye kabisa, abantu bishimye namwe Ambiance yabaga yabaga ari hatari. Cyokora n'ubu birahari kandi ni henshi. Noneho ubu ngubu urabona ko ari hose hose, muri quartier hose harimo nk'abacuranzi barenga nk'umunani bose, kandi ambiance ikaba. Icyo gihe rero habaga ari nk'ahantu habiri, nka hariya mu Biryogo na hano i Nyamirambo, bakaba ari abo ngabo gusa, abandi bakaba bari nka Nyabugogo gutyo. Ariko ubu ngubu urabona ko abacuranzi bamaze kuba benshi, abantu bose barahakwira. Ambiance ubona ubu niko na kera yari imeze. Cyokora hakaba nk'umunsi nyamukuru bazakora icyo gitaramo, kikaba kimwe, kikaba ari nko ku munsi mukuru runaka. Ubwo cyabaga cyahuriyemo abahanzi benshi. N'abacuranzi. N'abacuranzi benshi hari abo batoranyaga. Habaye nk'umunsi mukuru runaka, ni abantu bakishima bitewe n'uko bimeze. Dani, Karame. nta kintu wumva se ushaka kubaza sogokuru? Makanyagasi. Makanyagasi. Wumva ntacyo, kuko ibyinshi buriya wabimubajije. Byinshi wabimubajije pe. Nta kandi karirimbo se waducurangira wowe wenda na akukunda kiwe ariko? Banza urebe umugozi wawe. Burya ishavu nawe ryica, amaze kubibona. Susana mba narapfuye nziza urukundo rwawe, ryari ryaranyobeye uko nzabigenza n'impamo, nibwo nakwandikira kakabarwa mugarura, nuko unsubiza undema agatima, umbwira yuko turara tubonanye. Ntako nkunda. Okay. Urumva ko rwose hari aho ageze ijwi riri hasi, uramufasha kugenda neza cyane. Niko byaje nawe niko biza. Ubwo ibyo byamaze kwinjira tu. Ubu hasigaye uburyo bwo kuzajya arobanura amajwi, ni wenyine aho azagera ijwi akumva ahangaha sinaharirimbira, agomba ubwo niwe uzabyitoranyiriza: aha sinaharirimbira, naririmbira aha, aha sinaharirimbira, naririmbira aha. Indirimbo ipfa kuba uyikurikiranye, ushobora kuyiririmbira muri mi, ushobora kuyiririmbira muri fa, ushobora kuyiririmbira muri do, gutyo uko ushaka. Ariko bisaba kwitoza cyane. Kwitoza ni imyitozo ni ngombwa rwose, imyitozo ni ngombwa kuko aho ageze urumva arakiga, niyige, ntazavuge ngo ndashaka gukurikira umuziki gusa. Ariko ndumva urwego arimo uyu mwana arakaze cyane. Wumvishe indirimbo iriya rubanda naririmbaga, ukuntu yageragezaga gushyiramo utuntu, turiya tuntu tw'udusoro. T'udusoro, turiya tuntu yakurikizaga amategeko, ni uko atari yagera, ntaragera aho ukuntu bigomba kugenda, ariko yakurikiraga, numvaga akurikira ari byo. Numvaga ashaka kumubwira nti kabisa ko komereza. Yumva gushaka kubimubwira nk'ugicuranga. Komerezaho kabisa, afite Urabona wenda- afite intoki zirimo kumenyera cyane kubanza, sinzi. Hari abandi bana bajya bacuranga. Nta myaka 2 afite, azaba ari mu rwego rushimishije cyane. Hari abandi. Ikindi rero nanone numvaga ashoboye yajya no kwa Popo, agiye kwa Popo, kuko kwa Popo hari ishuri, hari ukuntu Popo ashobora kugufasha uri umunyeshuri. Hari benshi yarusha, uyu mwana yarusha. Abonye n'uburyo ajya kwa Popo, yajyayo nibura akigayo n'icyo gihe gitoya. Kwa Papa harya ni ku Nyundo? Ubu basigaye baba i Muhanga, bakorera i Muhanga. Akagira akantu kamuzamura cyane, kamwihutisha. Bafite uyu mwana yizeyo n'umwaka umwe wonyine, yaza ameze nabi cyane. Hari abandi bana njya mbona bacuranga bazi no kuririmba, hari abo njya mbona muri kumwe, nka buriya bakoze nk'aka orchestre bari kumwe bose, byaba bimeze bite? Nta nibyo byaba ari byiza, byaba ari byiza, uretse ko nyine abana bari abana, bagomba kugiramo umuntu mukuru, hagomba kubamo nk'abantu bakuru babafasha, kuko umwana ntabwo yakwibwira, hari byinshi atakwibwiriza ngo birashaka ube ufite abana bakuru. Orchestre igomba kuba irimo abantu bakuru, kuko ugomba kuba bafite abantu bakuru bababwira bati: "Bo muhagarare hano, mugire gutya, muragera muratangira mutya, aho bahera murahera," kuko ari abana bonyine wasanga byikorera iby'abana nyine. Babizambye. Ubu mfite akagurupe kari hano nabonye karimo utwana, niba ari utwo mu Bubiligi, niba ari utwahe, turirimba. Nagera muri bare nabonye ari utwana duto cyane, ariko baba bafite abantu bakuru babahagarariye. Baba bafite abantu bakuru babibwira: "Mugire gutya, mugire gutya." Ariko urabona ni ka orchestre rwose, kari akazi. Numvise kanshimishije, ni utwana duto. Tuba kuri YouTube? Reka ndebe, ndaza kukwereka uko bimeze. Rwose bwaranshimishije ubwo bwana. Dani, buducurangira hari akaririmbo, ya ndirimbo ko nagiye i Bugande, ndumva rwose nikumbuye kuyicurangira, wenda ucurangeho akantu gatoya. Kiriya ndirimbo banza uyikunda. Ndayikunda cyane. Kiriya ndirimbo banza uyikunda kabisa. Dore ngu Abana bitwa gute? Simbazi. Banyohereje agafoto gutyo ntazi abo ari, n'uwo yinyohereje sinzi uwo ari we. Dani, ducurangire ako karirimbo. Bambariye bambwira ngo ugiye i Buganda, bataye ubutindi, ndararuka njya i Buganda, ndararuka njya i Buganda. Bajyaga bambwira ngo abavayo bazana ivarisi n'agasafuriya n'agatara bacanye ku manywa ya ruka, mba ndararuka njya i Buganda, ndararuka njya i Buganda. Mbese abantu b'iwacu ko njya i Kigali, bantuma y'ibintu, bampa n'amafaranga, ndayambukana. Ubu ko nagiye i Buganda. Masaka Mbarara ngenda ndaraguza, ndenda ngera mu mujyi Kampala na Mirembe. Ubu ko nagiye i Buganda. Nuko mura n'umugore nta kandi nyabo, nawe ati: "Ni barungi sebo." Nuko ndamukurikira kuko nizeye ko ampa akazi. Tugeze imuhira amagate bati: "Tura wazi ni kare nyabo." Mu gitondo ntangira akazi k'ububoyi, hashize imyaka 2 ndagaruka, inza mbeshya ngo namburiwe Mbarara. Ngubu ko nagiye i Buganda. Uganda. Murumva ko rwose umuziki hano Dore nguyu waryoshye. Wayiririmbye, dore nguyu. Faransa kangu. Wari ufitemo agafoto ke. Wow. Ese nka kuriya mwajyaga wenda mugira igihe mugahura mugatarama? Cyane, habaga festival, habagaho za festival cyangwa se hariya muri centre culturel y'Abafaransa barigiye baduhamagaraga, habaye nk'iminsi mikuru ya muzika bakaduhamagara, tugahura, tukaririmba. Hakaba ubwo twararaga muri stade regional aho ngaho, tugacuranga, tukaririmba twese bose bose. Byabaga ari ibirori. Byabaga ari ikirori gikomeye cyane. Ariko hari akaririmbo kera najyaga numva, nimba ari akawe, Gikundiro. Ese mwiriwe Gikundiro, ni iyanjye iyo ngiyo rwose. Wakadushyiriyeho? Erega hari indirimbo ziba zigenewe gucurangwa na orchestre na gitari nyinshi. Nk'iriya Zikunze ntabwo wayicuranga ukunda. Ntabwo upfa kugerageza gusa tu. Nk'iza ya mediator waba ufite. Ese mwiriwe Gikundiro, ubu mvuga bose bakibaza, namubaza umutima ugatuza. Ndavuga ubituza ritasabye, abasizi bahozaho ibisingizo ndetse n'imico myiza yaranzeho. Ni wowe nahisemo, agirira bwangu ntariheba. Nkoreza uyu mutima utarahaba. Nkoreza uyu mutima utarahaba. Mporeze uyu mutima utarahaba. Wenda reka tugire tunakurekure ukomeze gahunda zawe. Twe twagusuye, ndanavuga ati rwose muzehe ndamukumbuye. Nta ko umuntu ataramye rwose. Nanjye kabisa, nanjye rwose hari hashize igihe. Hari hashize igihe. Hari hashize igihe pe. Abakunzi bacu rero, mwari mudukurikiye, mwakoze cyane kudukurikira, kandi namwe mwakoze kudutaramira. Tuzagaruka. Murakoze cyane.